Uyu mubiri wanjye uzabora umbeho. Mana we, mana, guno muruho, mana, gumuruho sinzarusoza. Bwakeye ryari? Makuru ni Kigali, mama. Amakuru umunsi komeza ute? Ni Kigali. Genda, ndaza kugusuhuriza mu rugo. Ah, si igihe uba watunagarijwaho hasi Kigali we. Ariko mwe, iyi ni isaha, ni saa ngapi? Usigaye uranze ukabyuka saa 5 Oya. Uzakize. Natashe naniwe. Abandi ngo bacuye ikivi. Natashe akagwa kari kanyishe kwanduza hariyo sha kwa Manyweri hariyo butunda. Uyu mubiri wanjye uzabora umbeho. Komana buno buzima koko, ma ubuzima nzarusoza koko, ubuzima bw'icyaro, mana. Kamera dada kum. Abaye garere kamera ta. Hariyo ikintu cyitwa Niyo mpamvu waje umeze neza, ubundi waje umeze neza. Sha. Ah. Abandi bacyuye ikivi, nawe niho ubyutse, ariko mwenyewe nzareba uru rugo niba tuzarubanamo turusaziremo. Tunaraga kuki? Ko cyabaye ikiuki. Kigali yaraguhinduye. Yego, ndi kubona iwacu harahindutse. Ibi biki byabaye iwacu? Ishanje warora yedo. Isiko ndimo munyiza hari. Zana ngwakira. Yakira bwe. Ariko urandera kandi rero. Tugende ta. Kigali yaraguhinduye rwose mwana wacu. Oh. Kamera cyane. Ugeze n'aho kumenaho amazi, ariko mana yanjye, ngeze igihe cyo kujya ndamenwaho n'amazi. Njyewe nkubwire, nujya urandunagazwa. Ariko mana. Uba watunagarijwe aho ngaho, rya gode ryanjye warishyize he? Naririmo amafaranga. Ari arimo angahe? Ari arimo angahe? Warishizeho gatumba nawe. Nirwanya nawe. Igihunyira cyabaye iki? Ariko mana, mana yanjye. Kare wabaye inzobe wa mukobwa we. Kigali yabaga amazi. Uzi kundeba i Kigali yabaga amatara. Ndashaka none sije wazanjyana yo mwa. Kaje kureba mama ndamukumbuye. Ni ukuri. Mama se. Ntumbwire ko utarahisha. Mwana wanjye, ndaba birashe, ariko mu kanya biraba bihiye. Nganyumvire, nganyumvire. Mu Ubu kanya umuntu ajya mu mwana murima wanjye. nanaza avuye mu murima asanze mutarahisha. Shana nasi mwandana kandi watuzanyiyeyo. Uretse kukubesha. Dore siko munyuza yicaye mu mbuga. Ariko sha urangurira kandi umwana. Mwana wanjye, mu kanya ndaguhamagara, biraba bihiye. Ndawoga ya papa, n'ubundi kwirirwa hano wapi, kanisubirire mu murima njye kwibomba. Mu kanya biba bihiye, kazu ndaguhamagara, reka ngire vuba. Mana, ubu buzima, mana, ko kagati siko ngataye. Si kubera n'ibibazo mfite, sinzi ndibagirwa n'ibyo mbe mfite mu ntoki, si koko mana. Kazungu we, ndondamuki, ngire vuba vuba, ako nakagati dore ngaka. Mana we, ubu buzima, mana, buza iherezo yaryo ni irihe? Ubwira, iherezo ry'ubu buzima ni irihe koko? Turahageze iwanyu. Kandi kubona bashizemo icyuma simana. Mbema mama. Ariyo si hari. Uriyo si. Ko mbanyuza si bahari. Mbema. Yeee. Bariyo. Ntarusha nduru. Mwashizemo icuma ku manywa si? Amakuru giku. Ariko mana yanjye we, nacurishe gikuni.